tubashimiye kuba murimo kumva Radio Rwanda. Ku itariki ya 30 y'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2017, mu isi yose abantu miliyari 3 na miliyoni 900 nibo bakoreshaga internet. Aha barwa umuntu wese ufite ikintu cyari cyo cyose akorera kuri internet, niyo byaba rukuba kuri WhatsApp byonyine. Muri aba miliyoni 320 nabo muri Amerika y'Amajyaruguru. Ubaza imyaka umunsi ku wundi, abenshi muri twebwe turuta internet mu myaka. Internet nkuko tuyize uyu munsi yavutse mu 1990, nubwo mbere yaho kuva mu myaka ya 60 hari ibikorwa byo gufasha za mudasobwa gutuma naho hagati yazo. Imaze imyaka 28, ariko uyu munsi ira ahantu hose ushobora gukandagira. Mu gitondo kibyuka, mbere yo kugira ikindi kintu icyo ari cyo cyose ukora, ubanza gufata telefone ukareba ibirimo kuvugwa n'abantu muhuriye mu itsinda ubamo ku rubuga nkoranyambaga runaka. Twagize amahirwe menshi cyane, amaboko yacu asigaye afite ikintu cyo gukora iyo nta kintu gifite akamaro kanini gihari cyo kuyakoresha. Ntabwo tukiyashyira mu mifuko, ahubwo ahita ajya kuri telefone. Fite ubwoba bw'umunsi ikoranabuhanga rizasimbura imibanire no kuganira hagati y'abantu. Uwo munsi sizabituwe n'igisekuru cy'injiji. Albert Einstein. Iki ni igihe umuntu atarimo kumva ibirimo kuvugirwa aherereye, kubera ko amaso yari kuri telefone cyangwa se kubera ko arimo kuyivugiraho. Uyu munsi nta gushidikanya guhari, kuko ubuzima bwacu buyoborwa n'ikoranabuhanga twavumbuye. Dutunze telefone na za mudasobwa duhozaho amaso, gusa telefone zacu na za mudasobwa zibaye zivuga, zishobora kuba zajya zivuga ko arizo zidutunze, zishobora kuba zajya zivuga ko zifite abantu. Birasa naho ibintu twahoze dutunze uyu munsi aribyo bidutunze. Telefone n'ikoranabuhanga byakabaye ibikoresho byacu, ariko birasa naho ari twebwe twabaye ibikoresho byabyo. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, inama y'igihugu ishinzwe umutekano mu muhanda ibara impanuka 1,600,000 buri mwaka ziterwa n'abashoferi cyangwa se abanyamaguru bari ku matelefone yabo. Uyu ni umubare ukubye inshuro esheshatu umubare w'impanuka ziterwa n'abantu basinze. Muri Amerika, abana b'ingimbi n'abangavu 11 bapfa buri munsi bazize impanuka ziturutse kuko bari bari kuri telefone, baba aribo batwaye ibinyabiziga cyangwa se bagenda n'amaguru. Ntabwo babitubwiye kenshi, ariko mu myaka izaza hari imwe mu ndwara abaganga bazajya bavura: cyberdépendance. Cyberdépendance ni indwara uyu munsi yibasiye abantu 6% mu batuye isi bose, ni hafi miliyari 1. Cyberdépendance ni imwe mu ndwara zo mu mutwe. Ni indwara nubwo itaremerwa na OMS, ariko ni indwara irangwa no kumva udatuje igihe utarimo kubona telefone cyangwa se mudasobwa yawe hafi. Igihe udashobora kumara icyumweru utagiye kuri internet, kandi ibyo wabikora bikakugiraho ingaruka ku mitekerereze no ku buzima bwawe, icyo gihe uburwayi cyberdépendance. Ni gute twageze ahantu? Ni gute ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga byaje guhinduka ibiyobyabwenge nk'ibindi byose? Nitwa Ismail Mwanafunzi, iki kiganiro cyitwa Ruziko. Ni cya Radio Rwanda, mukurikira buri ku cyumweru isambiri za mu gitondo no kwa gatandatu isasaba n'igice z'amanywa. Ikaze. Kubatwa n'ikintu runaka bivuze iki? Ni ukwangirika kw'imyitwarire y'umuntu, ni ugutakaza ubushobozi bwo kwifata imbere y'ikintu runaka. Iyo uriye cyangwa ugakoresha ikintu, uhita utangira kumva ingaruka zikomoka kuri icyo kintu. Iyo ari ingaruka nziza, uhita wumva wakomeza kurya cyangwa gukoresha icyo kintu kugira ngo ukomeze wumve za ngaruka. Kubatwa n'ikintu rero ni igihe utangira kugaragaza ibimenyetso byo kuba waretse kurya cyangwa gukoresha cya kintu. Uwo ni Professor Michael Nasira, yigisha amasomo y'imitekerereze muri kaminuza ya Picardie Jules Verne ni mu Bufaransa. Ibi yasobanuraga nibyo biranga umuntu wabaswe n'ikiyobyabwenge cyangwa se ibindi bikorwa runaka. Hari umwanditsi witwa Kevin Kelly, uyu niwe washinze ikinyamakuru cyitwa Wired Magazine, uze kugishakisha kuri internet. Gisohoka buri kwezi kivuga uburyo ku ikoranabuhanga ritera imbere rigenda ryica umuco, ubukungu n'imibereho y'abantu. Kevin Kelly yita ikoranabuhanga Technium, aho kuryita technology. Technium,
umusozo ium cyangwa se IUM ni ikiratini bashyira ku ijambo rifitanye ihuriro n'ubuzima cyangwa se ubutabire. Ikoranabuhanga aryita technium kubera ko yemeza ku ikoranabuhanga naryo ari ubuzima. Ikoranabuhanga aryita ubwami bwa karindwi bw'ubuzima, the seventh kingdom of life, kubera ko ubuzima busanzwe bugizwe n'ibice cyangwa se ubwami butandatu burimo ibimera, inyamaswa, udukoko, imibumbe ndetse n'ubundi bwoko bw'ibinyabuzima bitagaragara. Kevin Kelly kuri uru rutonde yongeyemo n'ikoranabuhanga kubera ko naryo rishobora gukora iby'ubuzima bushobora gukora. Rirakura, rirabyara, rirarema, riroroka. Technium. Hari isi ebyiri kuri uyu mubumbe. Hari isi y'abantu, hakaba n'isi y'imashini. Izi si zombi zirashaka gukura. Ikoranabuhanga ririmo rirafatanya ibinyabuzima byose, rirazingazingira isi yose mu mufuka umwe. Ni gute ibingibi byareka kutujegeza ngo bireme mu mibiri yacu urundi rugingo rushya kandi rufite ingufu kurusha twebwe ubwacu? Kevin Kelly. Ikoranabuhanga ryamaze guhinduka ikintu kamere. Mu mubiri wacu dufitemo utunyangingo n'uturemangingo dusunikira imibiri yacu kwiyubaka. Utwo tunyangingo tuturimo ni natwo twadusunikiye kubaka ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ni rimwe muri twe. Ikoranabuhanga ni ukwaguka kwacu. Twebwe n'ikoranabuhanga twarifatanije maze twohereza umuntu ku kwezi. Twebwe n'ikoranabuhanga twishyize hamwe ture mu buryo abantu bavugana barebana kandi batari kumwe mu byo bita Skype calls. Twebwe n'ikoranabuhanga iyo twifatanije intera tuyica umugongo tukavugana n'undi muntu uri hakurya y'inyanja, tukavugana adusubiza muri ako kanya nk'aho turi kumwe. Abo ni twebwe n'ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ni ukwaguka kwacu kubera ko mu myaka 20 yonyine twahindutse abandi bantu tutari bo mbere ya internet. Telefone zacu ni nk'aho ari ikindi gice cy'ubwonko bwacu cyangwa se ikindi gice cy'umubiri wacu. Ni nk'aho ari igice cy'ubwonko bwacu tubikamo amakuru. Ni nk'aho ari urundi rugingo mu zitugize. Ni inyunganirangingo. Mu myaka itari ya kera uru rugingo rw'inyongera kimwe n'izindi nkarwo tuzazishyira mu mibiri yacu ahari izindi ngingo. Niba utishimira kumara umwanya utarebye kuri telefone yawe cyangwa se ugahangayikishwa cyane no gutakaza telefone yawe, birumvikana nta muntu wakwishimira gutakaza kimwe mu bice bimugize. Ubwonko bwacu bwamaze kumenyera ibyo bice by'umubiri twabwongereye. Ku nshuro ya mbere mu mateka muri uyu mwaka nibwo igihe abantu bamara kuri internet cyarusha icyo bamara imbere ya televiziyo. Uyu munsi n'ibintu abantu bahoze bareba kuri televiziyo basigaye babireba kuri internet. Iyo babaza impuzandengo basanga nibura buri muntu utuye ku isi amara nibura isaha imwe kuri internet buri munsi. Igihugu kiri imbere y'ibindi mu kugira abantu bamara amasaha menshi kuri internet ni Brazil. Umunyabrazil umwe amara nibura amasaha 5 kuri internet. Mwibuke umunsi ugira amasaha 28. Ubwo umunyabrazil amara amasaha 150 kuri internet mu kwezi kumwe. Umuntu uzamara imyaka 66 ku isi ashobora kuzaba 13 muri yo ayimaze kuri internet. Imyaka yenda kungana niyo yamaze asinziriye. Inyinshi mu mbuga za internet abantu bamara amasaha menshi ni Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp n'imbuga zitangaza amashusho yo guhuza ibitsina. Ubudage bufite abaturage 560,000 bafite ikibazo cya cyberdépendance cyangwa se babaswe na internet n'imbuga zayo. Minisiteri y'ubuzima muri iki gihugu ivuga ko umuturage umwe ku ijana w'umudage mu bafite imyaka iri hagati ya 14 na 64 y'amavuko afite ikibazo cyo kubatwa na internet. Ni ibibazo biri ku rwego aho umuntu adashobora kwihanganira kutareba kuri telefone ye igihe atwaye imodoka. Cyberdépendance ni indwara yibasiye cyane urubyiruko kurusha abantu bakuru mu isi. Imiryango myinshi mpuzamahanga irengera amagara y'abantu ivuga ko urubyiruko rw'abasore rwinshi rwibasiwe n'ibibazo byo kubatwa na internet ari urukina imikino yo kuri internet kuri mudasobwa, jeux vidéo en ligne. Ni mu gihe abakobwa bo babatwa cyane n'imbuga nkoranyambaga aho bamara amasaha menshi baganira bahererekanya amafoto kuri internet. Baba abahungu cyangwa se abakobwa bahabona iby'ingimbi n'abangavu bakenera byose: kubwirwa amagambo meza no kwemerwa n'abandi kurusha uko bemerwa mu buzima busanzwe. Byose biba mu masegonda make.
gushyira ifoto kuri Facebook cyangwa se kuri Instagram birahagije ngo mukanya gato cyane abantu bahite bakanda ku kimenyetso cyemeza ko bagukunze. Ako kanya ukabonye urukundo rw'abantu busanzwe utigeze ubona mu buzima busanzwe. Mwisi y'abantu bazima bagenda mu mihanda biragoye kumenya ko hari abantu igihumbi bagukunda, ariko mwisi y'amamashini kuri Instagram na Facebook ushobora kumenya ko abantu ibihumbi bibiri bagukunda ubinyujije mu ifoto yawe waberetse. Kugeza uyu munsi ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ryemera ibyitwa le syndrome de dépendance cyangwa se kubatwa n'ikintu runaka nk'indwara, ariko ntabwo baremeza cyberdépendance cyangwa se kubatwa na internet nk'indwara. Mu 2016 uyu muryango wemeje ko ukirimo gukora ubushakashatsi mbere yo kwemeza uko kubatwa na internet na telefone nk'imwe mu ndwara zo mu mutwe. Hari impuguke mu mitekerereze n'imyitwarire zihangayikishijwe cyane n'iki kibazo. Gukunda no kwihebera imikino yo kuri internet, kudashaka kwiga no gukora, gutakaza urukundo n'ubushake bwo kurya, kudaha agaciro isuku yo ku mubiri cyangwa se kwitandukanya n'abo mwari musanzwe muziranye, ni bimwe mu bimenyetso byinshi biranga umuntu ufite ikibazo cyo kubatwa n'iri koranabuhanga. Umuhanga mu mitekerereze Hans-Jürgen Umf yanditse raporo kuri iki cyorezo. Ni raporo yakoreye Minisiteri y'Ubuzima mu Budage. Ku batuye isi yose habarwa umuturage umwe ku ijana ufite ibimenyetso byo kubatwa na internet. Ku bafite hagati y'imyaka 10 na 16 w'ijanisha rigera kuri 4%. Uyu munsi mu bihugu byinshi by'Uburayi huzuye ibigo bishinzwe kugarura mu murongo urubyiruko rutakigira ikindi rukora, ahubwo rwirirwa kuri internet rukina imikino yo mu mavideo cyangwa se rwandikirana n'abandi ku mbuga zibahuza. Hari ingimbi zimara amasaha 20 zicaye imbere ya mudasobwa zikina imikino kuri internet. Byageze aho ntari nkibyuka, ibintu byose nabikoreraga mu buriri, nirirwaga nkina je video, nashaka kurya nkatumiza ibyo kurya kuri internet. Ku manywa sinavaga aho ndi, sinari nyoga, sinari nyiyitaho, nari nsigaye nsa nabi cyane. Kuri internet hariho imikino bakina ifite ibyiciro, ugakina wagera ku cyiciro runaka ukaba wemewe nk'umuntu ukomeye, ariko ukaba ukeneye kuba umuntu ukomeye kurushaho hakaba hari ikindi cyiciro ugomba gutsinda. Twese ubwonko bwacu budusunikira gushaka ubutwari no gushakisha igikundiro no kwemerwa n'abantu. Abatugurisha ikoranabuhanga ibingibi barabizi cyane. Buri munsi bashyira ku mbuga nkoranyambaga uburyo n'imikorere yazo ituma tuzizirikaho. Barabizi ko buri wese muri twe akunda abamuvuga neza n'abamugaragariza ko bamukunda. Niyo mpamvu imbuga nkoranyambaga zose zifite ibyitwa like, abantu bakugaragariza ko bishimiye ibyo wanditse cyangwa se wagaragaje. Na WhatsApp itarabihoranye uyu munsi ifite umwanya abantu bandikamo ibyo batekereza cyangwa se bakagaragaza amafoto n'amashusho runaka, abantu bakabagaragariza ko babakunda cyangwa se babishimiye, babyita status. Facebook na Instagram byo byujuje byose umwangavu cyangwa se ingimbi ashobora kwifuza muri ubu buzima. Professeur Rainer Thomasius akora mu kigo cy'Abadage gikora ubushakashatsi ku iyangirika ry'ubwonko kubera ikoranabuhanga. Facebook exerce un grand pouvoir de séduction sur les jeunes filles. Facebook ifite ububasha bukomeye mu kureshya abana b'abakobwa bafite ibibazo byo kwiyakira no kwiha agaciro. Baba bakeneye kwemerwa mu muryango, kandi rimwe na rimwe baba bakeneye kubwirwa amagambo meza. Ku mbuga nkoranyambaga rero niho bakura ibyo badahabwa mu buzima busanzwe. Nicyo cyatumye benshi duha ikaze izi mbuga nkoranyambaga mu buzima bwacu, bihita bizihindura ikiyobyabwenge kiboneka hose igihe icyo ari cyo cyose. Uyu munsi ibyo bita kuba connecte no kuba deconnecte biragenda bitakaza itandukaniro hagati yabyo. Ni ukuvuga kuba uri kuri internet cyangwa se kuba wamaze kuyivaho birasa naho ntaho bigitaniye, kubera ko abantu babiri bicaranye bafite telefone zabo mu mifuko ntawe ubuze igihe bari buzisohoreremo bakajya gushakisha ikintu kuri Google. Ni ukuvuga ko igihe icyo ari cyo cyose uri kuri internet, mu minsi izaza bizagora abantu kuvuga ko runaka ahora kuri internet, kubera ko tuzatangira kuyifashisha nk'uko twifashisha indorerwamo cyangwa se igisokozo bakoresheje ibyo bita IRM, imagerie en resonance magnétique. Babona amashusho y'ubwonko bwawe uburyo burimo gukora. Mu bwonko bwa buri umwe muri twe harimo icyitwa système de récompense, hari n'abacyita système hedonique.
ni kimwe mu bice by'ubwonko gishinzwe gusunikira umuntu gufata icyemezo ku kintu kimufitiye akamaro. Système de récompense ni itegeka amaguru n'amaboko yawe guhaguruka ukajya gushaka ibyo kurya iyo ufite inzara. Ni igice kiba mu bwonko bw'inyamaswa zose z'inyamabere. Ni igice gishinzwe gukoresha umubiri ibikorwa biwuhesha ibyo ukeneye cyangwa se ibyo wifuza. Ngiki igice cy'ubwonko bapima iyo bashaka kureba ibyo ukunda. Iyo barimo gukoresha IRM bakareba mu bwonko ukabura umuntu ukunda inzoga. Mu gihe barimo kugupima iyo bakweretse icupa, système de récompense yawe ihita isa n'ikangutse bakabibona. Bakabona ko icyo kintu ubonye kikagukangura, ubwonko bwawe bugikunda. Mu bigo bifasha abantu kuba batura mu bubata bw'ikoranabuhanga na internet, iyo barimo kubapima bakabashyira muri ibyo byuma bya IRM bakabereka nka telefone cyangwa se mudasobwa, ubwonko bw'urimo gupimwa buhita bukanguka nk'uko bigendekera umusinzi yabonye icupa. IRM igaragaza niba umuntu urimo gupimwa agaragaza urukundo n'ubushake bw'ikintu bamweretse. Iyi système de récompense ni nayo yakira umusemburo witwa dopamine. Niba bakweretse ikintu kigeze kukuryohera cyangwa se kigeze kuguha ibintu wumva bikumereye neza, iyo bakikweretse umusemburo witwa dopamine uhita uvubuka. Dopamine nicyo bita neurotransmitter cyangwa se ikinyabutabire gikora nk'intumwa hagati y'utunyangingo runaka tw'ubwonko. Ni umusemburo ujya kubwira akanyangingo kamwe ko kagenzi kako gakeneye ikintu runaka. Inka yigeze kurya ku myumbati ikumvira ryoshye, isunikirwa na dopamine gusubira ahantu yari iyo myumbati. Hatabaho dopamine ntabwo habaho bya bindi bita kumira amacandwe cyangwa se kubona ikintu amazi akakuzura mu kanwa. Nikotine cyangwa se kimwe mu binyabutabire biba mu itabi ndetse n'umusemburo w'inzoga, nibyo binyabutabire bivubura dopamine nyinshi mu bwonko bwacu. Iyo usinzeho rimwe, kabiri, gatatu, dopamine ivuburwa na système de récompense mu bwonko bwawe ibikubye inshuro 200 ivuka mu buryo busanzwe. Niyo mpamvu inzoga n'itabi biri mu biyobyabwenge bigora kubireka. Kokaine ikuba dopamine ivuburwa n'ubwonko inshuro 400, amamfetamine yo akubuye umusemburo inshuro 1000. Niyo mpamvu hari ibiyobyabwenge abantu bafata bagombye kwijomba guna inshinge. Kwijomba ubwabyo birababaza, ariko ubwonko bwawe buba bubishaka ku buryo agashinge ntacyo kaba kavuze. Rimwe na rimwe ubwonko bugerageza kuturinda kugira ngo tutabatwa n'ikintu runaka, ariko birangira butsinzwe. Nk'urugero, iyo uriye ikintu kikakuryohera hakavubuka dopamine, ziragenda zikipakira ku bimenyetso bishinzwe kwakira amakuru kutunyangingo byitwa receptor. Iyo ufashe ikiyobyabwenge gikaze hakavubuka dopamine nyinshi, ubwonko bugabanya receptor kugira ngo dopamine nyinshi ibure aho ijya. Gusa ibi ntabwo bitinda gushira. Uko nguko ubwonko bwitwara ku biyobyabwenge ni nako bwitwara kuri internet n'imbuga nkoranyambaga iyo wigeze kuzikoresha, cyane cyane urubyiruko. Ingufu z'imbuga nkoranyambaga zigaragara mu gikorwa cyo kwiyubakira abantu dushaka kubabo, kubaka abantu turota kubabo. Kubera ko tudashyira ku mbuga nkoranyambaga ibibonetse byose, dushyiraho ibyo twifuza. Abantu twifuza kubabo nibo dutangaza ku mbuga nkoranyambaga. Abantu turota kubabo nibo baba ku mbuga nkoranyambaga. Abantu turibo mu by'ukuri nibo bagenda mu mihanda. Bwana Eckhart Tolle ni umwarimu wigisha iby'imitekerereze. Yanditse igitabo yise The Power of Now and the New Earth. Avuga ko kubatwa n'ikintu icyo ari cyo cyose bituruka ku kunanirwa kwiyakira. Kugira ngo imbata y'ikintu runaka nuko mu buryo utazi wananiwe guhangana n'ububabare bwawe. Ububata ubwo ari bwo bwose butangirana n'ububabare bukarangirana n'ububabare. Yemeza ko na kera cyane, mbere y'uko izi mbuga nkoranyambaga ziza, abantu biyubakiraga amasura yabo mu mitwe yabo. Kubuza uwo uriwe, ibyo urya n'imibereho ufite ntabwo bikubuza kwishushanya mu mutwe wawe, ukishushanya urimo kuba mu bundi buzima bwiza kuruta ubwo urimo kubamo. Internet n'imbuga nkoranyambaga icyo byakoze ni ugufata aya masura abantu biremaga mu mitwe yabo bakayashyira hanze. Imbuga nkoranyambaga zazanye uburyo bwiza bwo kuduha umwanya wo kwereka isi amasura twigenera mu mitwe yacu. Bigomba kuba ariyo mpamvu ku mbuga nkoranyambaga aho bandika ibitekerezo haba handitse ngo What is on your mind? Ni iki kikuri mu mutwe? Hari ikigo cyitwa Techmark gikora ubushakashatsi ku bucuruzi bw'ibyuma by'ikoranabuhanga mu itumanaho.
abashakashatsi bacyo bavuga ko nibura umuntu utunze telefone izi ngizi zigezweho za smartphone ayirebaho nibura inshuro 221 ku munsi. Niki tuba tureba kuri izi telefone zacu inshuro zingana gutya ku munsi? Kuko umunsi udahamagarwa n'abantu 221. Ibintu twandika biba bifite agaciro kangana iki? Dr. Kimberly Young akorera ikigo cyitwa Center for Internet Addiction gishinzwe gukurikirana ubuzima bw'abantu babaswe na internet. I mean when you look at what they're doing, it's like hey, watangara ubonye ibintu abantu babandikirana ku matelefone yabo. Hey, WhatsApp uragira mu rugo ryari n'ibindi nk'ibi. Babaganira ibintu bitihutirwa na gato. Ariko wakwereka umwanya babitakazaho. Turimo kuba mwisi aho abantu bahora bashaka kureba mu matelefone yabo mu buryo buhoraho. Mu byukuri ntabwo dukeneye kureba mu matelefone yacu inshuro zose tuyarebaho. Buri gihe utari kureba kuri telefone uba wumva hari ibintu birimo kugucika. Kandi nyamara ahubwo ibyinshi bigucika igihe urimo kuyirebaho. Muri iyi si hashobora kuba hari abantu barenze umwe babuze ubuzima, uyu munsi bakaba bashyinguwe kubera ko umunsi umwe bigeze gufata icyemezo kitari cyiza cyo kurangarira ifoto muri telefone cyangwa se gusubiza ubutumwa budafite akamaro kanini igihe bari batwaye imodoka. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuvugira kuri telefone no gusoma cyangwa se kwandika ubutumwa bugufi byatumye impanuka zo mu muhanda zikuba inshuro 23. Muri Amerika buri mwaka abantu 2,350,000 barakomereka cyangwa se bagaterwa ubumuga buhoraho n'impanuka. Muri aba 330,000 bakoreshwa impanuka na telefone. Mu Rwanda mu ntangiriro z'uyu mwaka, ishami rya polisi y'u Rwanda rishinzwe umutekano mu muhanda ryavuze ko harimo kuvugururwa amategeko ku buryo igihano cyahabwaga umuntu utwaye imodoka avugira kuri telefone gishobora kuzikuba inshuro 10 kikava ku mafaranga 10,000 y'u Rwanda kikaba 100,000 ucibwa iyo wafashwe kuvugira kuri telefone utwaye imodoka. Ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka, polisi y'u Rwanda yakoze umukwabu mu mihanda hagamijwe kureba umubare w'abashoferi bakoresha telefone batwaye imodoka mu muhanda wa Nyabugogo Muhima no mu mujyi. Uyu muhanda wonyine iki gihe abapolisi bafashe imodoka 45 mu gihe kitarenze isaha imwe. Abashoferi bari bazitwaye bari barimo gukoresha telefone batwaye nyine. Uyu munsi ahantu waba uri hose upfa kuba udahari wenyine. Aho wakwerekeza amaso yawe hose ntabwo uzabura kubona umuntu urimo kureba kuri telefone ye. Kuva telefone zigendanwa zavumburwa igihe abantu bagenera ibintu runaka cyangwa se ibyo bita attention, ni ukuvuga igihe abantu bagenera kwitegereza ibintu runaka cyagabanutseho amasegonda 8. Iterambere no kuvumbura ibintu bishya mu ikoranabuhanga uyu munsi bisimburana nk'uko ijoro risimbura amanywa. Nuramuka ugiye mu bukwe no mu birori uzahasanga ibyuma byinshi birimo gufata amashusho y'uburyo ibikorwa byose birimo kugenda. Ni ibyuma bishinzwe gusubiza igihe inyuma. Nibyo wabyumvise neza, dufite ikoranabuhanga risubiza igihe inyuma. Dufata amashusho kugira ngo nituzajya dukenera kongera kwiyumva nk'uko twari turimo kwiyumva mu birori runaka, tuzakoresha ya mashusho mu gusubiza igihe inyuma twongere tube muri bya bihe. Kwifuza gusubiza ibihe inyuma ni ikimenyetso cyiza kigaragaza ko muri twebwe imbere twifitemo ubushake bwo gushakisha ubuzima bw'iteka. Tubaho dushakisha ikintu cyose cyaturinda gupfa. Iyi niyo ngingo y'ingenzi iranga ikoranabuhanga. Ku ruhande rumwe rituremera ubushake n'urukundo rwo kudapfa, ku rundi ruhande ridutera ubwoba bw'uko rishobora gukura ibinyabuzima byose ku isi. Don DeLillo ni umwanditsi w'ibitabo. Ikoranabuhanga ni ubundi bwoko bw'isi igamije gufasha abantu kubaho cyane. Live more. Connect more. Ni isi dusaba kubaho cyane. Travel more. Tukajya kuri internet cyane. Smile. Tugatembera cyane. Find more. Tugaseka cyane. Consume more. Tukarya cyane. Ibintu byose tukabikora cyane. Kubera ko ubuzima bwose busigaye busa n'ubushingiye ku ikoranabuhanga, nta gitangaza kikiri mu kuba turimo guhinduka imbata zaryo. Ku ruhande rumwe birasa naho ari ikibazo, gusa hari ikintu kimwe gishobora kutubata ntibigire ingaruka na ntiyabitugiraho, ahubwo bikaba ari byiza cyane. Ni ukumva Radio Rwanda. Iki kiganiro cyitwa Ruziko, mugikurikira buri ku cyumweru isambiri za mu gitondo no ku wa gatandatu isasaba n'igice z'amanywa. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye.